ariko hari ntidukwiye gusuzugura ubusa abadayimoni batubyine hejuru twicare abarozi batroge twicare dayimoni zitwanye twicare iyo ndwa itumaze yigerekirekire twicare iryo deni ryigerekirekire twicare wagihagurukanye tukagisengera barahamye ngo bamutunga urutoki rwa ngo nago dukwiye guceceka naje mu namwe tagusubiza biriya bango nukuri wazabiranwa n'uburakari hari ibintu byahagurutse biguhagurukanye ariko ni imana yawe irahagurutse hari byaguhagurukanye biva ngo ntumara uyu mwaka ariko nushize warawumaze hari byavuze gukweza n'ukumara ariko uno kwashize warakumaze haravuze ngo umva abana nibazakura yatumye ubabyara bazakura etita sakota harabavuze ngo ntuzashaka yatumye uvuka ikagukuza uzabyara magaze ku maguru yanjye abiri imana ifashe icyemezo mu kibanza cy'ibazo magaze ku maguru yanjye abiri imana izimijuwe muriro umva wenda nubwo wapfa fari kuvuga ngo ni intware umere nka nk'uwitwa Eliya yaravuze ngo kubera iki ngwa mu buvumo nagiye kuvuga imana wenda nkazapfa mbaye intware datusakotre ariko wateye intambwe imwe kwari byumaze gutumira wateye intambwe imwe akareba imana ikora ukareba imana ikora imana ivuga imana igabura imana yambika imana itanga ibyo kurya ntago igibeshye imana yacu iyo yaje kandi ntago igice kivuga hano ngo he ngo atangiye ariko nkubaze ngo bw'ibiryo ngo gwabizanye bitengo ni nzara ngo no butayo uyu munsi nshobora kuba mvuga imana itanga ibiryo ariko nawe aho wicaye wenda utabibuze ariko ufite ikindi kintu kigutuze kikubyiga kandi nibyo biryo ntubirye kandi ubifite nyima mu Yesu yavuze nyine ngo mwese abarushye hari igihe umuntu aba afite ikibazo cy'inzara undi akaba afite ikibazo cy'ibiryo ariko ibyo bijya bifite ntanabirye ariko ntibatera intambwe hari igihe umuntu aba afite akazi wajya kumubaza ukwezi kwashe ateko uhembwa urahembwa atishwe ukabona arareba umurari ahubwo ari mu madeni iyo nayo si inzara ariko ufite inzara yawe ndabeshya buri muntu wese agira ikigeragezo cye umuntu ashobora kuba ari ku gitanda cyiza cya ribuyu cyangwa cy'amahembe y'inzovu ariko ntakirareho akarara akiriraho ntagira amahoro akarara adasinziriye umuntu ashobora kuba agenda mu modoka nziza ari kumwe n'ikigeragezo ariko kikamubwira ngo zamura ibirahure ngende nganira nawe uri muri vewiti uri muri vigo uri mu modoka nziza ariko ngende ikigeragezo urara ukubiri n'umugabo cyangwa umugore ugiye gukora divorce ibintu birakurangiranye dore ejo bundi bazagutereza cyamunara iyo modoka urayigendamo akanya gato ejo bundi bazagutereza cyamunara iyo tuvuze ibiryo si ibiryo n'ibirayi nabyo imana irabitanga amen ndabeshya irabitanga nabyo imana igira gute irabitanga ariko hari ibindi biryo by'umutima erega abantu barashonje uragenda umutima ukabona aragenda yivugisha ni umuntu wize afite masters cyangwa aranakora ariko aragenda yivugisha ni umuntu ugera ku kazi twese muri karitsiye tukamwubaha ariko yagera ku kazi bakamutoba bakamugaragaza agati donke yahindutse iciro ry'imigani ubwo se we ntufite inzara rero tuvuge ibiryo ntiwumve ngo ngewe mfite umuceri mu nzu nawe urashize nawe urapfuye ni ngombwa ko gutera intambwe senga twinjire mu ijambo ry'Imana. Mana turagushimiye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ko waturinze nuhabwa icyubahiro. Haleluya. Wabanye natwe Mana shyirwa hejuru. Nyemerera Kristo akakanya kose tugiye kumara hangaha. Unyemerera ubane natwe. Haleluya. Ijambo tugiye kugeza ku Banyarwanda. Mana uwiteka rigiraho ribakura rigire naho ribageza. Kandi natwe tugiye kurivuga. Nyemerera utwambika imbaraga. Nabari twebwe abari wowe. Urakoze ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana iba mu gishamba hayikaze antiretse mu mavuta. Tugiye gusoma Danieli igice cya gatatu. Ushobora kuba usanzwe urizi ariko buri Imana igira inzira nyinshi itabariramo umuntu. Turasoma igice cya gatatu Danieli umurongo wa 16. Papa Prince somera ngaha. Okay, reka nisomere ndabona mikoro itameze neza. Hari ijambo rivuze ngo Saduraka na Meshake na Abedenego basubiza umwami bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Amen. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza. Ndafashijwe kabisa. Mwitanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ariko naho itadukiza nyagasani, umenye yuko tutari bukorere imana zawe. Habe no kuramya icyo gishushanyo cyiza habu wakoze. Amen. Ya. 21. Nuko baboha abo bagabo uko uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari ryikubagaho kandi umuriro ugurumana cyane, bituma ibirimi by'umuriro bisumira abo bagabo bari babateruye. Umva ukuntu Imana ikora. Saduraka na Meshake na Bedenego birabica babagabo babateruye. Nuko
Aho bagabo batatu Saduraka Meshake na Abednego bagwa mu itanura ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshwe. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara ahaguruka ku ahaguruka n'ingoga abaza abajyanama be ati harya ntitwajugunye mu muriro abantu batatu baboshwe? Baramusubiza bati niko ko nyagasani. Arababwira ati none dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati. Ibintu biratangaje. Bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye. Ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Nimwakire ijambo ry'Imana. Mbere y'uko wenda mbwiriza ndasetse ariko ndanatangaye. Nawe ndebera umuntu wakoze inama agacana umuriro biri abango barawenyegeje kugera ku nshuro zirindwi. Reba umuriro usanzwe waka. Wenda bazi by'imiriro badufasha kugira ngo bawenye wenda dusuppose those gerasis 25 nubwo bari ntoya ariko zigira inshuro zirindwi hafi 170 na noneho ndebera ngo kugeza ubwo ibirimo by'umuriro ngo bifasha bari bababoshye hanyuma ngo bari abari babateruye abari baboshwe bo ntibagira ikintu baba uyu mugoroba ndagira ngo Imana wasenze abantu batabona Imana wasenze abantu badatekereza Imana wasenze baguseka ninginzi Imana kugira ngo Imana yawe igaragarire mu makuba ndashaka kukubwira ijambo ryawe mu kibanza cy'ibazo Imana yawe igaragare ni ijambo nshaka kukubwira byandike mu kibanza cy'ibazo Imana wasenze wiherereye igiye kugaragara ndagira ngo menyesha abanyarwanda urubyiruko abagore abagabo iyo wageze mu mahina iyo wageze mu bintu bikomeye Imana ya Israheli burya igigaragara Imana twasenze abantu baseka burya ibigaragara reka rero nse nuvuga kuri abagabo ho gatoya hanyuma ninjire muri iri jambo neza aba bagabo nabimucira reka mvuge ngo ni impunzi bavugaga mu gihugu cya Israheli bavuka mu gihugu cy'amasezerano barasenze nk'abandi barakurikiye Imana nk'abandi barabagabo ndetse si uyu gusa sababaga gusa dusomye batatu Saduraka Meshake na Abednego hari undi batavuzemo witwa Daniel nawe yari ari ku rundi ruhande inyuma naho nawe wanditse iki gitabo ariko kandi ari mu rundi ruhande ariko impamvu aba bantu baje nabo bari bageragejwe ukwabo kuko nawe ufite ikigeragezo cyawe n'ukigeragezo kirakira kwica ariko n'ugihagararamo neza Imana iraza kugukiza ubundi izo ndetse mu kigeragezo urapfa ariko iyo uhagaze imbere ukakibwira ngo umva nkubwire iyanyijije ejo n'uyu munsi iracyari Imana rero abagabo bavuka mu gihugu cya Isiraheli bavuka nk'abandi bose bavuka bavuga Imana bavuka basenga bavuka baririmba bavukira amezi 9 bavukira muri karitsiye nziza bavukira ahantu Imana yavuzeho bavukira muri karitsiye y'umugisha bavukira mu gihugu Imana yavuzeho Imana yarabwiye Israheli ibintu bitatu yarabwiye ngo ntawe uzabarwanya ngo abatsinde icya kabiri yarabwiye ngo ndi Imana yanyu icya gatatu yarabwiye ngo ubutsinzi igihugu cyanyu ni igihugu natoranyije kandi cy'amasezerano Israheli ni igihugu Imana yarehaye Yakobo bavuka mu gihugu Imana yavuzeho uyu munsi ushobora kuburwana ushobora kuburwanywa ushobora kuba uri mu ntambara ushobora kuba uri mu bibazo waravutse nk'izindi mpinja zose wiga nk'abandi bose utsinda nk'abandi bose urihirirwa nk'abandi bose ariko uyu munsi wisanze uri impfubyi wisanga uri mu madeni wisanga uri mu bibazo nyamara waragerageje ukavuga ngo mana ngerageje kugukurikira ariko kandi ukavukira nk'abandi bose ariko uyu munsi wisanze mu bintu utateganyije aba rero igitondo kimwe ngo umwami umwe aratekereza aravuga ngo waza gutera kiriya gihugu cya Israheli Imana iremera igihugu baragifata ngo ndetse igihugu cyitwa Babiloni kiraza kirahazenguruka kirabafata ngo kirabatsinda ingabo ziratsindwa umwami afatwa mpiri ndetse barimo aba Danieli barimo aba Ezekiyeli barimo aba Yeremiya barimo n'abandi benshi bagendamo banga barebe noneho Bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo baragenda bageze i Babiloni nta kintu bajyanye ariko mu mitima yabo bari bafite Imana idasaza bari bafite Imana idapfa bari bafite Imana itavogerwa Imana ntibayitwara mu myenda Imana ntibayitwara mu bikapu Imana ntibayitwara mu mifuka ahubwo bayitwara mu mutima nasomye ijambo Paul yaravuze ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uba muri mwebwe reka mbabwire Imana yaravuze ngo nzagendera muri mwe nzakorera muri mwe ndetse imirimo yanjye izagaragarira muri mwe mva papa press ntabwo dutwaye Imana yacu mu myenda twaje twitwaye mu modoka ntabwo twayitwaye mu makabutura ntitwayitwaye mu mifuka y'amakote twayitwaye mu mutima
mana we nazagira umuntu gusuzugurira imyenda nazagira umuntu gusuzugurira ukugenda imana yawe iri mu mutima kandi giye kwigaragaza imana giye kugira ikireba nakuzanije ijambo rivuga ngo mu kibanza kibazo imana wasenze wihishe igiye kuhagaragarira nshatse navuga ngo mu kibanza kibazo imana giye kwandikira amateka mashya nshatse navuga ngo mu kibanza kibazo ibigushungereye bigiye kunama ben yazando kidred stansofa baba prince wamfasha kuyivuga kuko imana tuvugira fatika ni imana iriho ni imana ikomeye kandi ni imana ishoboye irahamba iteye ubwoba nibutse imana umunsi umwe giye abakozi b'imana bagendaga bagiye gusenga ku rusengero Petero na Yohana basanga umuntu wavutse anyunyutse uturenge yararemaye ibirenge hapfuye nabi yarazaha yabona nakerekezo ariko baramubwira ngo tidutumbire baramusaba arasaba baravuga ati dutumbire baramubwira ati twebwe ifeza niza habu nabyo dufite ariko icyo dufite bari bafite imana imana bizeye imana ikora imana ifite byose baravuga icyo dufite turakiguha barangije baramubwira ngo bamufata ukuboko baramuhagurukana barona ineza y'imana kubera ko imana yacu irakora kandi imana yacu iyo wayizeye irakuremera imana yacu iyo wayizeye ihindura amateka wavutse usanga bidasobanutse iyo wageze mu mana birasobanuka iyo mpamvu yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura nawe niba urushye rero ku munsi wejo nyemere ruteri intambwe uze yavuze ngo nuteri intambwe imwe nanjye nzatera 90 ngusanganira nawe nyemerera ku munsi wejo uteri intambwe imwe gusa uze urebe imana urakoze amen burera rero uvuze ijambo ryiza ngo intambwe imwe uzi ko abantu bananiwe gutera n'intambwe iyimwe nibyo bibananiye ariko nutera intambwe imwe abantu wetera intambwe kwimana itadusaba byinshi abantu bateye intambwe imwe urakoze noneho ngo batwara imana mu mutima niho naringeze barayijyana bayijyana mu gihugu kitazi imana yawe data we nawe ndebera baragoswe ariko ngo bajye inama bari bane baravuga ngo Saduraka Meshaki si uku bitwaga ariko reka dukoreshe izina babitwaga Bahananiya Meshayeri ntabwo wenda ndi bukoresha amazina yabo ariko reka dukoreshe ayangaya niyo yamenyerewe yari Daniyeli Saduraka Meshaki n'abandi benshi kuko Ezekiyeli we bose bamujyana ku mugezi witwa Kebari arahafungirwa imyaka 13 wenda sinyo nshaka kuvuga ariko ngo aba bajye inama n'abavuga ngo imana yacu bayisuzuguriye mu myenda bayisuzugura ko badufasha ariko reka tuyitware mu mutima ngo bajye mu gihugu kitazi imana cyarimo bigirwa imana kirimo abacunyi abakonikoni n'abarozi n'abantu bazi guhindura ibintu byose bagafata inkoni bakayihindura inzoka barabahanga mu kuroga baravuga ngo imana yacu idatsindwa yego yemeye ko ibintu bibiba ariko ahantu batazi imana igiye kuhagaragarira wasanga ariyo nzira imana igiye kuhagaragariramo umva nkubwire witerwa ubwoba n'ibyo bibazo cyangwa iyo ndwara cyangwa iyo deni cyangwa ibyo byaha wasangaho ariko imana igiye kugaragarira ndasubiramo witerwa ubwoba n'abakwanga witerwa ubwoba n'abakuvuga wabaye igitaramo mu rusengero ubi gitaramo aho utuye ubi gitaramo aho ugenda bakwise umuhozi utari we bakwita umusambanyi utari we editando sapekuta bakwise icyo utari cyo ariko wasanga izo nzira ari iz'imana ashaka kunyuramo kugira ngo imana wizeye ihagaragarire letoza kodebenia ngo bagezeyo nusoma igice cya mbere umurongo w'8 muri Daniyeli twasomye hari ijambo rivuga ngo Daniyeli na bagenzi be agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami hari ibintu tudakwiye kurya hari ibintu ukwiye kwanga hari ibintu ukwiye gusubiza inyuma hari ibyaha ukwiye gusezerera hari imyumvire ukwiye gusezerera hari ibitekerezo ukwiye gusezerera hari inshuti ukwiye gusezerera iyo imana igiye kwiyerekana hari ibintu dukwiye gusezerera iyo ushaka ko imana yerekana kuri wowe hari ibintu ukwiye gusezererana kimwe muri ibyo ni ibyaha ni cya kabiri inshuti mbi icya gatatu ubute amen ntabwo mbeshye ubute ubute abantu benshi bishwe n'ubute nicyo kiremo uvuze impamvu cyasubijwe ntabwo cyageze ubute ngo cyahoraga gisaba kirebye Petero nayo navuga ati aba bantu rero mpora nsaba ariko singira ubute bwo gusaba uragira ubute bw'icyo turakubwira ngo ejo turaterana otoya n'ibyabindi hari ibintu ukwiye kwiyambura ntusubiriremo icya mbere ni ibyaha icya kabiri inshuti mbi icya gatatu ubute icya kane ibitekerezo by'abadayimoni ubundi ushaka ko imana yigaragaza hari ibintu ukwiye gusezerera sezerera inshuti zikubwira ngo ntibishoboka izo zikubwira ngo ntibishoboka bo byarabananiye ariko wowe ntabwo bizakunanira sezerera bakubwira ngo ibyabo bizapfa nyine ibyabo byarapfuye niyo referanse baguha ariko irefere kuri kristo reposansikidira igihe dawidi yajya kurwana agiye mu rugendo rw'abafilisitiya ngo yabajije abantu bari aho ngo arababwira ngo uriya muntu urwana n'indi bati ni goriyate ababaza ibigwi n'imigabo n'imigambi n'imana asenga batasenga dagoni yarwanya intambara nyinshi n'ibiki arangije ngo abantu baramukoba ariko ngo ntiyabaza abantu bose abaza ngo umubitsi w'ibintu uzasoma bibiliya wibaza abantu byananiye baza abantu bafite ibintu baza abantu bafite
bafite ibihamya, baza abantu bafite imbaraga z'Imana, baza abantu babonye Imana igenda n'amaguru, babaza abantu babonye Imana ibakorera ubukwe, baza abantu babonye Imana ikora itangura ubushyaka ivana ku iseta. Imana idutuza ikigari, Imana iduhura ubushyaka, tipasose kodre dutunze imiryango, baravuga ko bitashobokaga tubyaye, bavuga ko bitakundaga. Uyu munsi dufite ibihamya, pia izandore kosaraba, wowe uneza amatwi wikwivovotera icyo kintu urimo, wikwivovotera ibibazo, pia isando kudre njye ukubwira nabonye Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, wishaka babyananiye, wishaka ibitekerezo bipfuye, turafite ibitekerezo bipfuye, igihe bananirije Mose mu butayu bapfuye batageze Kanani, ariko umunyabitekerezo bizima witwa Kalebu na Yosuwa yageze Kanani, Yosuwa yasimbuye Mose, Kalebu ajya ku musozi uruti yindi kuko ugenda n'abantu mutazagira ni Kanani. Amen. Gendana n'abantu bafite intego, ashobora kubiba izina kinafite. Papa Brian shora gusuzugurira ishati wambaye, shora gusuzugura ipantaro wambaye, ntabwo wambaye nabi n'urugero ntanze, ariko muri wowe hari intego yuko uzagira hano. Ikindimo donc ikindimo n'iki kurimo nibihura bifite intego biraza gukora igitangaza. Igi uvuze ngo Petero na Yohana ngo bari ku irembo ryitwa ryiza, iyo badahuza nta gitangaza cyari kuba, ntabwo cyari kuba. Gendana n'abantu muhuza, abantu bagufite intego, gendana n'abantu bavuga Imana. Ego. Bantu badasukwayika, bantu batavivanga n'ibyaha, bantu batabesha, batisando wigidire, bakubwira ngo uzakomera, bakubwira ngo bizagenda, nusitara bakubwira batoya, bakubwira tuzakira. Amen. Ariko bikubwira ngo urapfuye, urarambagije ngo buzapfa, urashatse ngo ntuzabyara, urabyaye bati ntazabarera, ndazarya iki? Abo bantu ugenda nabo ute? Abo tubatera inyuma, tugira ibintu twiyambura. Gira ibintu usiga, gira ibintu ushyira inyuma. Hari umuntu umbwira ngo twiyambure ibitari iby'Imana. Twambara umwenda wera, reka mbabwire ngo kuko Imana irangwa n'urukundo, abagabo barahuje ari bane, niba abagabo bane bashobora guhuza, wahuje n'umutima wawe ukaza tugahamagara Imana mu gitondo, abagabo bane barahuje, none we guhuza n'umutima wawe byanze, tuvugisha ukuri, umuntu ananirwa guhuza n'umutima we ari uwe, umutima ukabwira ngo urapfuye ngo koko ndapfuye, ibitekerezo ukabwira ngo urapfuye koko ndapfuye, turanuzashaka koko sinzashaka, barakuzinze le pisando kudra. Umva, hari abantu bizeye barimo bakira ibintu bikomeye, hari abantu bizeye barimo batuta sabone marigidre de stansowa ani wize ponde santo kudre bivoza binigidre, hari unyumva wa mukobwa unyumva le boza laba ukenyeye agatengura ahantu de sansi kidre biniwa, urimo uravuga ngo nsanzwe byumva, usanzwe ubyumva, ariko uyu munsi niwo munsi wawe, reteze poke tane zala biya inigidre de santoma, hari ikintu Imana kudutumyeho fosi eni kudre biniwa, ndakurarikira kwegera Imana. Abagabo barahuza ari bane, barahuza baravuga ngo twebwe ntabwo tuzarya inyama ziterekerejwe, ntabwo tuzarya ibintu batongereye, tuzarya ibishyimbo ngo bagambirira mu mutima. Mu gice cya kabiri iravuga ngo umwami arota inzozi, barazirotora ngo bihe iminsi yo gusenga, Imana irazibarotorera. Hanyuma mu gice cya gatatu twasomye harimo ibintu bigiye bari bice byinshi, aha twasomye ngo umwami arahaga, umwami ariyumva, ngo umwami ashaka kugerageza impano zari zibarimo, umwami ashaka kugira ngo nawe akomere, umwami ashaka kugira ngo nawe atere imbere, ngo akore igishushanyo agishyira mu kibaya cyitwa Dura, ngo akiyashyize ngo yategekaga ibihugu 127, urikuvuga ngo kuva mu Buhinde ukagera muri Ethiopia, hirya rwose muri Afurika, ibihugu 127 urumva afite influence, yari afite imbaraga, yari kuri pouvoir, arangije ngo aragikora, ariko naratangaye ngo arakimanika kigira mikono 50, metero 50 z'ubujya hejuru, ngo agikoresha zahabu n'ibihenze byose, ahamagara premier minister, ahamagara parliament, ahamagara abayobozi n'abaturage bose, abantu bashobora kuba hafi, arabwira tumva rero igishushanyo nakoze ni Imana, kuko nta yindi Mana mbona, ni Imana nakoze. Hanyuma icyo mbasaba ni ukuyiramya mukayipfuka mama mukayishengerera. Hari abagabo bamaze iminsi bayibitse mu mutima, Imana igiye kugaragara, uyisenze bagusuzugura, umaze igihe ugendanye ibintu bagusuzugura, ugendanye amasezerano bagusuzugura, uyisenga wihishe, uyisenga abakoresha bawe batumva, uyisenga ababyeyi bagutuka, uyisenga abavandimwe bagutuka, baguhinduye ikigoryi, umva mama, baguhinduye itita sasa wa, baguhinduye iciro ry'imigani, ariko umva iki rikusanse kodre, harageze kugira ngo Imana yawe igaragare, Imana we papa Brenda afashijwe. Harageze kugira ngo Imana yigaragaze, kandi Imana yacu yigaragaze, harageze kandi iyo byakomeye niga Imana igiye gukora. Ndashaka kumenyesha abantu ko basengaga Imana bihisha ibwami, ariko ngo umwami akora ikintu gituma Imana iri mu mitima yabo itihisha, yiyigaragaza. Peter Sandro yigidrebe voraba, abarozi bararoze Imana iraceceka, abantu barakuvuza Imana iraceceka, ariko aho bigeze nawe wiceceka, garagaza Imana ikurimo, wenda nubwo wapfa fari kuvuga ngo ni intwari umere nk'uwitwa Eliya, yaravuze ngo kubera iki ngwa mu buvumo nagiye kuvuga Imana wenda nkazapfa mbaye intwari, datusa kodre, ariko wateye intambwe imwe kwari byumaze kutubwira, wateye intambwe imwe
akareba Imana ikora. Ukareba Imana ikora. Imana ivuga. Imana igabura. Imana yambika. Imana itanga ibyo kurya. Ntabwo igibeshye Imana yacu. Iyo yaje kandi ntabwo igice cyo kuvuga hano ngo he ngo atangiye ariko nkubaze ngo bw'ibiryo ngo gwabizanye bitengo ni nzara ngo nubutayo. Uyu munsi nshobora kuba mvuga Imana itanga ibiryo. Ariko nawe aho wicaye wende utabibuze ariko ufite ikindi kintu kigutuze. Kubyiga. Kandi nibyo biryo ntubirye kandi ubifite. Nyuma mu Yesu yavuze nyine ngo mwese abarushye. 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 Hari igihe umuntu aba afite ikibazo cy'inzara, undi akaba afite ikibazo cy'ibiryo, ariko ibyo bijya bifite ntanabirye. Ariko nibatera intambwe. Batera intambwe. Nibatera intambwe. Hari igihe umuntu aba afite akazi, wajya kumaza ukwezi kwashe ateko uhembwa, urahembwa atishwe, ukabona arareba umurari. Ahubwo ari mu madeni. Iyo nayo si inzara, ariko ufite inzara yawe. Ndabeshya ra. Buri muntu wese agira ikigeragezo cye. Umuntu ashobora kuba ku gitanda cyiza cya ribuyu cyangwa cy'amahembe y'inzovu, ariko ntakirareho, akararakiriraho ntagira amahoro. Akarara adasinziriye. Umuntu ashobora kuba agenda mu modoka nziza ariko umwe n'ikigeragezo, ariko kikamubwira ngo zamura ibirahure ngende nganira nawe. Uri muri Vewiti, uri muri Vigo, uri mu modoka nziza ariko ngende ikigeragezo. Urara ukubiri n'umugabo cyangwa umugore, ugiye gukora divorce, ibintu birakurangiranye, dore ejo bundi bazaguteza cyamunara. Iyo modoka uragendamo akanya gato, ejo bundi bazaguteza cyamunara. Iyo tuvuze ibiryo, si ibiryo n'ibirayi, nabyo Imana irabitanga. Amen. Ndabeshya? Irabitanga. Nabyo Imana igira gute? Irabitanga. Ariko hari ibindi biryo by'umutima. Ariko abantu barashonje. Muragenda umutima ko naragenda yivugisha ni umuntu wize afite masters cyangwa aranakora ariko aragenda yivugisha ni umuntu ugira ku kazi twese muri karitsiye tukamwubaka ko yagira ku kazi bakamutoba bakamugaragoza gato donc yahindutse iciro ry'imigani ubwo se we ntufite inzara rero tuvuga ibiryo ntiwumve ngo ngewe mfite umuceri mu nzu nawe urashize nawe urapfuye ni ngombwa ko gutera intambwe imwe niyo mpamvu Yesu ngo nimuze abaruhi oya hari bituruhije kwa kabiri narababwiye ngo nta kigera hari kigeragezo Imana ikuraho ariko wateye intambwe none nawe urisubiyemo ari kigerageza Imana ikuraho ariko wahaga ni ko twasomye Bibiliya ni bangahe Yesu yagiye asanga Mungu ngo nabo yabaga yibere ku musozi bose ngo bagahurura bakamusanga ahantu ari bakavuze twamenye imbaraga zawe none turaje none uricaye ngo urumva nange ngo Imana izasanga cyangwa irore hari igihe Imana igusaba intambwe imwe ntabwo igusaba byinshi nta sacrifice nyinshi gusaba iragusaba intambwe imwe gusa umwami ngo akore ikintu kigirwa ma zo twatugeze niho twatugeze ngo akora ikigirwamana agishyira mu kibaya cyitwa dura atanga itegeko avuga ngo ucyumva wese apfukame n'amavi hasi haba abagabo batatu rero Daniel ngira ngo yari ari ibwami abagabo batatu sadura kamushake na badenego bagiye inama bavuga ati turahuje ubwo turi batatu niba abantu bahuje ari batatu we guhuza n'umutima we byanze bite bate duhuza turi batatu iki kigirwamana tumenye ahantu Imana yacu igiye kugaragarira hari washyizeho commentaire avuga ngo barebye ibintu bibiri cyambere baravuze ngo nubwo twapfa dupfe turi intwari ngo tuvuge ko Imana yacu itumye dupfa ariko dupfe tuyihamije icya kabiri ngo baravuze ngo nta handi tubona igiterane kingana gutya cy'ibigisha na 27 duhambye Imana gutya tukibwirize wenda dupfa ariko twabwirije ngo bahagarara kuri ibyo ariko icyo ngendereye cyane bari bageze ahantu Imana igiye kugaragaza igiye gukora ikigerageza ahantu kigeze nta mpamvu yo kugitekekana nta n'ugukishira Imana wasenze garagaza Imana iyariyo Imana ikora Imana nyayo le posa sikitre yihamye le potandima yihamye ni Imana igira ikirema yihamye ni Imana ifite imbaraga ngo bagaragaza Imana basenze hanyuma ngo abandi bunamye bikubise hasi n'ubwoba n'iki umwami yari yavuze ngo abagabo batatu basigara bahagaze avuga ati tugiye kugaragaza Imana yacu yariyo tugiye kugaragaza Imana yacu yariyo none ngo abandi bunamutse ngo basanga abandi barahagaze ariko ndatangaye ariko abagabo baharagara amagara ariko icyo cyagiye igiye cy'Imana none ngo baragenda babwira umwami ati hari abagabo bagusuzuguye ngo umwami arabahamagara bateko sadura kamushake na medede nimwe mwabyitumye nimwe cyangwa muri abagambanye nimwe mwabyitumye kugira ngo muze muganire itegeko ry'umwami hanyuma ngo Saduraka dore ijambo bashubije twarisomye baravuze ngo Saduraka mushake na Bedenego basubiza umwami bati mwami Nebukadinezari Imana yacu ibasha kudukiza naho itadukiza ariko naho itadukiza ntabwo turi bupfuka muri iki gishushanyo ariko nkubaze kuki usambanira igihumbi kuki uzira brochette n'ukuri usambana umuntu akubwiye ngo ndagukunda Sheris kwite ukaziro ugusa utugambo nk'utwo Sheris kwite ndagukunda drididi nzaguha isi yose araguha isi yose agira n'ikibanza iryo jambo ryo kukubeshya rituma usambana uzire fanta ya Sprite na citron na orange uzire akazi ejo bundi bazakwirukanaho usambane uzire ibintu bidafatika barabwira ngo ntago dupfukama hari Imana dukwiye gupfukamira reka hagarara ushika mugaragaza Imana mbaraga zawe zikore amen umva ijambo yavuze yaravuze ngo ni Imana ki ni mbaraga ki ni iyihe Imana iri bakize kuboko kwanjye yo barabwira ngo ntago twagusubiza ijambo na rimwe ijambo nk'iryo ijya nta umva nuko tarayise ntago twagusubiza uriya muriro turawujyamo
turaza kujya rwose iradukiza ariko ntadukiza fini tupfi imana itifata icyemezo duhamye imana tazotsa benya teri ntambwe imwe imana ifata icyemezo uziko njya mbwira abantu bakagira ngo ndabeshya hari gihe imana ifata icyemezo itabiramukanye nukuri bitewe nuko yitwaye imbere none se ko nawo twasomye imana yera yabwiye ngo nimureke gupfukama ndaza kubatabara nawo twabisomye bo bahagaze ku mana nani yereko bari bafite rivuga ngo imana yatubwiyengereza kudutabara bo baravuze ngo nidupfaka mambaye mbaye nidukira kamambaye mbaye ariko imana ifata icyemezo mva wenda nitungu umumamije rikavugisha mudushobora gushikira twese imitima yacu serivisi ishobora kwakira iki gihe ntabwo yari yabiteganyije reka nkubwire igihe yose yagendagendaga agahura n'impumyi yitwa Bartolomayo yari yanayiciyeho ariko ngo Bartolomayo amenye amakuru barabwira ati uwo ni Yesu arabaza ngo asakize ati mwene Dawidi bati arabaza ati ubwanshiyeho rero nta gahunda afite ngo arasakuza ati Yesu we mwene Dawidi mbabarira ngo Yesu arahagarara aramukiza uyu muntu yari afite gahunda yo kumukiza kandi yari yamuhisemo yirwanyeho niyo ntambwe watubwiye yaratatse none se uriya mugore w'urwa imyaka 12 ava amaraso ko Yesu atarari iruhande rwe ngo ariko ngo akumva amakuru ngo agakuruka agakora no ku myenda ye buriya Yesu aza kuba afite gahunda yo kumukiza ntaba yaramusanze aho we yarabyigannye arabyigana bagatereka ngo ari kuri Yesu arangije ngo isoko y'amaraso n'icyago ngo birakira kandi abari hafi ya Yesu nibakize uzi ko ushobora kuva kimisagara ugakira kuruta twe maze igihe bitewe no kwizera kwa uzi ko ushobora kuva igitarama hari umudamu ngira ngo sinzi agira waruhanga oya nabyigane ari umudamu wavuye ngira ngo za masakara nizwa rwamagana azana umwana utagenda reba nawe undebere araza mushyira imbere yanjye aba ati paste nkurikije amavuta nakumvisheho uyu mwana byanze bikunze arakira uwo mwana yatashye agenda ariko abandi barabaza paste uriya muntu ko atatashye nabwo yizeye singe ukiza yizeye undi mugabo araza avuye za kimisagara ngo aza atagenda aza atumva aza yarwaye paralyse yatashye yakize yahise avuga ati paste ugomba kunshumba ukambera umupasteri ukambera umushumba ukagenda nyange unyigisha amavuta imana ushobora gutera intambwe imwe watubwiraga ugakira abagabo rero bavuga ati ntago turi bupfukame barabihakana imana ifata icyemezo itabiramukanye none se igihe yari yaravuye mu buvumo agiye kwa Eliya agiye kwa Ahabu ambwira ati ndaza gufunga amazi ndafunga n'imvura Imana ari yabwiye ngo genda ufunge no gukigikira yahamije Imana Imana ifata icyemezo itabiramukanye reka mbyite gutyo reka impamvu nkoresheje ijambo arancho gato bati noneho zanza duka oya reka nakoresheje ijambo serivisi ishobora kwakira ariko hari igihe Imana ifata icyemezo bitari muri gahunda nereso umwana ntashobora gukora neza ngo mfite abana umwana ashobora gukora neza ukabona kwitwayo neza gatumbwirishije ri mukanya ndaza kuza kuzanira shokora nuko Imana ibigenze ndetse nitwita abana bayo hari igihe nyine unezeza Imana Nayikaneze kabwo nagiye kuguhamya aba bagabo imbere saturaka na meshake na bitenego abari imbere ya Nebukadnezar bari imbere y'abagabo bingabo bari imbere y'abaministeri yari simvuze ngo musuzugura abaministeri n'amusuzugura n'amategeko ya leta oya se byo mvuze ariko ari ndukuye gusuzugura ubusa abadayimoni batubyine hejuru twicare abarozi batroge twicare dayimoni zitwanye twicare iyo ndwaye tumaze yegerekire kire twicare iryo dera ryegerekire kire twicare wagiye agurukanye tukagisengera barahamye ngo bamutungura utoki rwa ngo nago dukwiye guceceka naje munamwe tagusubiza Bibiliya ivuga ngo nukuri wazabiranwa n'uburakari hari ibintu byahagurutse biguhagurukanye ariko n'Imana yawe irahagurutse hari byaguhagurukanye bivuga ngo ntumare uyu mwaka ariko nushize warawumaze hari byavuze ukwezi n'ukumara ariko n'ukwashize warakumaze hari bavuze ngo umva abana ntibazakura yatumye ubabyara bazakura etitasakuta hari bavuze ngo ntuzashaka yatumye uvuka ikagukuza uzabyara mpagaze ku maguru yanjye abiri Imana ifashe icyemezo mu kibanza cy'ibibazo mpagaze ku maguru yanjye abiri Imana izimije uwo muriro umva ngo cyano muriro barawonyegeza ababajugunya bibiri iravuga ngo bakibajugunya ababateruye ababateruye uburi gitangaza cyambere naha cyahereye nishaka mite nsoreza hangaha igitangaza cyambere naha cyaremeye ngo abari babateruye umva babande batetomira murashya murakongotse murapfuye ibintu byanyu birarangiye azamera ati reka nkubwire Imana igutabaye bakiri ku musozi wo gushungera ndabisubiramo Imana igutabaye bakiri ku musozi wo gushungera Imana ikurengeye bakiri ku musozi wo kuvuga ngo bizagenda gute Imana igutabaye bakiri ku musozi wo kuvuga ngo ibintu birarangira leto sape tere ntambwe egera umwami tere umwambwe wegera umuriro tere ntambwe wegera urusengero tere ntambwe wegera umuhanuzi tere ntambwe egera umukozi w'Imana egera litani ruhimbi egera ikiganza rapita sakodre bini za Roma rangoria tutazo bayigi drevo benia kwanza ndumva Imana impaye ihishurirwa raisike ebonia bini kosti kuwa niba ufite indwara yakunaniye nje nuko nizera
Yego. Nuko nizera. Niba ufite indwara yakunaniye, niba ufite ikintu cyakunaniye, niba ufite ibintu byanze, niba ufite inyatsi, repitasako. Nasomye isamo 16 mu byashora bango, bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso. Ngiyewe nizeye muri ubwo buryo. Igihe risahe ahamana risoko, nuzeye muri ubwo buryo. Ngizi hishurirwa. Niba ishoye ko ufite inyatsi, ugura amazi ya 500 yazanyeje nyasengere nyagukarabye. Niba ari indwara ndayagukarabye. Tayari urakira. Urayanywa urakira. Nta miti ishiramo, ni isengesho gusa. Ni transformation. Iri spiriti we ni ibintu bihamba ni ibintu biraba mwuka ni ibintu Imana igiye gukoreramo hanyuma nzakuramburaho n'ikiganza amateka azahinduka papa prince ibintu birakora oya birakora yubyizeye birakora birakora ko da Yesu yaravuze ngo hahirwe wize ntabwo ari icyokere gwino gwino utere ntambwe urebe imbaraga z'Imana ko zikora niba Imana ishobora kuzimya umuriro wanyegejwe karindwi Niba Imana ishobora kumwaza parliament ibihugu 127 niba Imana ishobora kunyumwaza abakonikoni ijuru rigakingwa niba Imana ishobora gufata icyemezo ibi bintu birakora hanyuma mu kibanza kibazo ngo babajugunyamo reka nkubwire ngo abari babateruye nibo birimo iby'umuriro byafashe ngo bibashyira muriro barabanza barabisasira barabanza barashya mbere yuko Imana igiye kugutabara wowe hari ibintu bibanze kugiye kumwarira ijoro hari ibintu bikure kuyira ijoro hari abazimu bakure kuyira ijoro iyo malaria irakurekura uwo mugongo kurekura iyo nyatsi irakurekura ibyo bibazo uwo mugabo udakizwa uyu munsi arataha n'impinduka PI Santo Pecridre de Bevaraba ngo barakuroze ngo ntugenda ngo barakuroze ngo ntuzashaka teri ntambwe rapi andosakota mu kibanza cy'ibazo Imana ihandikiye amateka mashya mu kibanza cyo kudashaka mu kibanza cy'amarira mu kibanza cy'intambara mu kibanza cy'ibibazo mu kibanza cy'abakuvuga mu kibanza cy'ibyaha mu kibanza cy'ubusambanyi retutasakota muri karitsiye mbi ubona abakwanga muri iyo nyatsi muri izo ntambara Imana igiye kuhandikira amateka mashya pia ya sako secret renewal mu Kristo igihe yari kumwe na mwiringiro ndetse ari kumwe na mwizerwa iyo bataza guhuza hamwe ngo bahuze imbaraga ntabwo bari kugera mu rurembo rwera ariko de pifosa fata imbaraga zawe ufate n'izange uza duhuze kwizera eni tusakota utere intambwe imwe mini kusande maitra imbaraga z'Imana zikore chantute voberia ahuri wavuga ngo mu kibanza cy'ibazo Imana ihandikiye amateka mashya aho nari nsuzuguriwe Imana hanzamuriye aho nari mfiriye Imana irahanzamuriye uwo muri ruhagazemo urazimye ndaritangaje ritangazo niko bimeze urazimye iri tangazo ndatangaje ku maguru yanjye abiri uwo muriro w'inzara umuriro w'ubukode umuriro w'ibazo umuriro w'ibyaha umuriro w'amadeni umuriro w'inyatsi urazimye usabwa iki utera intambwe ukabyigana ukaza ndasubiramo uwo muriro w'abana badatsinda w'inzara sorry w'ibibazo n'intambara n'amakuba n'ibyago urasabwe iki gutera intambwe uyu muntu arasabwe iki papa pre gutera intambwe gutera intambwe gusa akegera umuriro akabona ubwira ngo umva Imana nizera ni Imana isumba byose ahuri inyumva vuga amagambo abiri ijambo rya mbere vuga ngo umuriro nari mpagazemo waruteguye kunyotsa urazimye iri mwijuru ifata icyemezo itavuganye nanjye itabimenyesheje itagombye kunteguza itateguje uyu muriro vuga ngo uyu muriro urazimye icya kabiri vuga ngo mu kibanza cy'ibibazo nari ntinzemo Imana ihanyandikiye amateka mashya nasomye ijambo muri yo buravuga ngo yimura imisozi itagize gute itabimenye ngo ikayubika n'uburakari bwayo urizeye none aha ngo usengere urizeye niba uri kayonza ariko se kandi amenye ngo abawucanye avuge ngo abawucanye nibo bagiye kubanza bahugwemo ariko hari cyo nibaza niba umuntu ashobora kumurangira ngo muganga uzakuvura ari mu Buhinde kandi ukabona abantu barabyiganye baragiye mu Buhinde se kure inshuti n'abavandimwe arazitabaza niba Imana ikubwiye ngo nsanga suko Imana itabera hose icyarimwe ariko hari aho ikorera none se Imana ugira ngo Imana igira ahantu ikorera igira ibiro byayo tere intambwe imwe Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ngushimiye ko abanyarwanda baneze amatwi mu kibanza cy'ibibazo uhandikiye amateka mashya ngushimiye ko wizeye ahawe imbaraga zidasanzwe le top passer le bargardra ngushimiye ko umunsi w'ejo uzagaragaza imbaraga zawe icyoro cy'Imana kikaba kuri twe mu izina rya Yesu amena